Ntabwo nakubwiye ngo ujwigire, wijwigire aho ngaho. Ngiye nakubwiye ngo ujwigire, erekana agahinda kawe, abantu bereka agahinda. Buriya wowe wambabaje mu buzima bwanjye, ibintu wankoreye ntuzabura undi muntu ubigukorera. Wakigoryo, ntabwo aribyo nakubwiye. Tekereza so na nyoko bari kurwana. Buriya warambabaje mu buzima bwanjye, ibintu wankoreye ntuzabona undi muntu ubigukorera mu buzima bwawe. Tekereza cyafashe nyogokuru wawe ku ngufu. Buriya warambabaje mu buzima bwanjye. Ubundi wowe bakwita ngo iki? Witwa ngo iki? Si wowe babaza? Ndavuga wowe w'urusatsi rubi. Si wowe bari kubazaho ibisatsi bibi? Shidagani, mbega ibisatsi bibi! He, wasubiza ibyo bari kukubaza. Ndavuga wowe w'ubukositimu butamaye agaciro, witwa nde n'udukote tu? Nitwa Rusatsi, nubwo ikote ryanjye atari ribi. Nk'uko wanindije mwana. Ihangane, ubundi se wanshakiraga iki? Uzi ko n'abanyarwanda twakora casting za filime. Nawe usigaye ukina filime kandi nzi ko utabikunda. Reka, bwari ubukene bwabitera. Eh, izo casting ziri kubera he? Hari ubu rwose bimeze nabi, bari mu majonjora, ahubwo turimo turatinda, twihute. Urabizi neza ni casting za filime? Genda byiziye gutya. Uzi abantu bose maze iminsi bambeshya ngo bagiye kubishyira muri casting za filime. Aba sindimo ngo tugende twakira. Tugende nimba ubyizeye ko tugiye gukina filime. Rero nk'uko wabibonye, abantu ntabwo bashoboye, ahubwo turabigenza gute? Aba basore ntabwo babashije akazi njye nshaka kuguha. Ariko turindire turebe ko n'abandi bahagera, gusa ndi kubona biri buze Hari abandi se? kugora. Bose baba wabwiye ubona b'inkorokoro kabisa, aba basore ebana. Shange ahantu hose nahatanze amatangazo rwose, sange sinzi kabisa. Abantu ntabwo bashoboye, wagira ngo baheruka kurya bafite inzara nk'iyo muri rimwe. Noneho uyu nguyu uramubwira ngo tukana, ukumva ibintu ari kuvuga, sinzi. Nta myuka bafite. Tuba dushaka abantu bafite power, bafite imbaraga n'imyuka, ku buryo umureba ugahita ubona ko ari umuntu ushoboye. None se reka nkubaze, uzi Icyongereza we? Yes, mfite felicitifa yabyo. Nginyi ubundi ibyo tubyihorere, ngahavuga umutwe wawe wita ngo iki mu Cyongereza? Rateri. Wapi, nawe umbwiye Igifaransa, avuga mu Cyongereza. Watermelon se? Kwakitinga ntabyo uzi, nta Cyongereza uzi, ubu kwenda bigenza gute wese nk'uha amahirwe ra? Njyewe nta Cyongereza nzi, ariko nzi kwakitinga. Kwakitinga bya hesi, nakubonye ibyo wakoze wagakima we. Nako sorry, twese dukoze mu ishusho y'Imana. Yesu we, iyo Mana isa nkanjye, urumva koko nayisenga? Iyo Mana nsanze dusa, ntabwo naba nyisenga. Reka, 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 reka. Ibyo reka tubyihorere, ariko manager we, ariko ndabona hariya haje n'abandi bantu. Uzi ko mbona abantu bose wabwiye nta n'umwe ushoboye mu bantu bose bari kuza aha ngaha bose? Ariko tubareba. Umeze nk'umuntu uzi ugiye kubigisha akazi kandi dushaka abantu bashoboye. Nyine nibyo ndi kukubwira, turabakoresha casting igihe, reka nze mwere. Sha, ngaho gerageza. Ubu se namwe muje muri casting? Yego rwose. Murashoboye? Turashoboye. Okay, manager we, reka mbasuzume, ba wita kuri aba ngaba, ndaje. Nta kibazo. Okay, ntacyo. Nta kibazo rwose. Ariko mbere yuko tugera hariya imbere, ubundi wowe bakwita ngo iki? Witwa ngo iki? Si wowe babaza? Ndavuga wowe w'urusatsi rubi. Si wowe bari kubazaho ibisatsi bibi? Shidagani, mbega ibisatsi bibi! He, wasubiza ibyo bari kukubaza. Ndavuga wowe w'ubukositimu butamaye agaciro, witwa nde n'udukote tu? Nitwa Rusatsi, nubwo ikote ryanjye atari ribi. Mbo ngira ngo twatangira gahunda yacu, mwongeye kwirirwa. Niwe uyoboye gahunda se? Umureko waratangira gahunda, niwe uyoboye casting. Ko nabonaga mwagoswe se, ntawe ushaka kuva aha? Erega dufite ibindi byo gukora. Wagenda ukabikora, twe ntabwo dushaka ibintu bitwirukanze. Ntihangane director nimba mbarakaje. N'ubundi mwandakaje mukiza mumeze nk'abatuzuye. Ariko uwo murongo ucishijemo urahuze, ntabwo wadusuzugura ngo twitabe. Rero ntabwo nakunze uko mwitwara. Ngaho reba ukuntu urakaje direct. Urabona iyi casting turi buyikore n'iyi myitwarire? Duce akenge, ngaho uhita ukora akajesta ahita akubabarira. Ngaho genda umuzanira akantu ko kunywa. Urabona uyu muntu adasa nk'unywa icyuma? Genda umuzanire nka ka liqueur. Apo, rekeraho liqueur, ngenziranye nawe wari wabona nywa inzoga? Tuvuge ko ntazunywa se? Nazo nywa. Reka bazikuzanire utangire uzinywe nyine. Nakubwiye ko nshaka gutangira kuzinywa se, ahubwo nimuze tujye gukomeza ibyo twe tugiye gutangira. Rero ngewe ikintu mbashakamo, nshaka ko mwakitinga ibintu by'abantu bazima bari ikintu bazize kwakitinga byabananiye. Ikintu mugiye gukora, weho ugiye gukina ubwira uyu nguyu, umugaragariza amarangamutima, ishavu nyine, umwereka ko uhangayitse cyane, yakubabaje. Noneho umva ibintu ugiye kuvuga, ugiye kuvuga ngo buriya mu buzima warambabaje, ibintu wankoreye ntuzabura undi muntu ubigukorera. Nyine ufite intimba, ishavu, nyine umeze nk'umuntu uri kwakitinga ibintu bizima. Buriya warambabaje mu buzima, ibintu wankoreye ntuzabura undi muntu ubigukorera. Nakubwiye ko nshaka kugaragaza amarangamutima. Ibyo bintu uri kuvuga ntabwo biri kugaragaza amarangamutima. Vuga nyine ugaragaza amarangamutima. Buriya warambabaje mu buzima bwanjye, ibintu wankoreye ntuzabura undi muntu ubigukorera mu buzima bwawe. Ntabwo ari byo. Ndashaka kugaragaza imbamutima, agahinda, amarangamutima, abantu bakabona ko utari gukina filime, bakabona ko ari ibintu byo mu buzima bwa nyabwo. Ibyo bintu biri gukora ntabwo ari byo. Buriya warambabaje mu buzima bwanjye, ibintu wankoreye ntuzabura undi muntu ubigukorera mu buzima bwawe. Navuze intimba, agahinda, ishavu, umubabaro ukabije cyane. Buriya warambabaje mu buzima bwanjye, ibintu wankoreye ntuzabura undi muntu ubigukorera. Cut, cut, cut! Ntabwo ari ibyo nakubwiye. Kandi amafaranga yinjira mu byo bintu. Yego, gutyo ukiri kurira, ukiri kurira, icyo uri kurira, ihita ubivuga, ihita ubivuga. Buriya warambabaje mu buzima bwanjye, ibintu wankoreye ntuzabura undi muntu ubigukorera. Ntabwo nakubwiye ngo ujwigire, wijwigire aho ngaho. Ngewe nakubwiye ngo ujwigire, erekana agahinda kawe, abantu bereka agahinda. Buriya warambabaje mu buzima bwanjye, ibintu wankoreye ntuzabura undi muntu ubigukorera. Ati ko ntabwo ari byo nakubwiye. Tekereza sonanye ko bari kurwana. Buriya warambabaje mu buzima bwanjye, ibintu wankoreye ntuzabona undi muntu ubigukorera mu buzima bwawe. Tekereza cyafashe nyogokuru wawe ku ngufu. Buriya warambabaje mu buzima bwanjye, ibintu wankoreye ntuzabura undi muntu ubigukorera mu buzima bwawe. Tekereza cyakwica itungo. Buriya ibintu wankoreye mu buzima bwanjye ntuzabura undi muntu ubigukorera mu buzima bwawe. Tekereza yakurongoreye umugore. Nahita mwica direct. Cut, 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 cut! Ibi bintu ntabwo ari ibyanyabyo. Wareka, wareka, wareka. Hano waje nawe washaka kugwa, nawe washaka. Ya mbere, ya mbere. Mwatuje, mwatuje, watuje. Uzi ikintu cyo maze kubona? Nta kintu mushoboye. Ubundi mwakoze iki? Nose director, ngaho reba nawe ukuntu uri kundi mu inshuro zose navuze. Tujye kureba manager mwige, nta kintu mushoboye. Tegera gusa. Manager ari hehe? Ngo yagiye, hashize nk'iminota 10 agiye. Yagiye hehe? Ngo yagutegereje arakubura. Ibintu muba muri gukora muba mubona ari byo? Ibihe se kandi? Iyo umuntu abagiriye icyizere akababwira ngo ni mwakitinge, kwakitinga ibintu bikabananira, muba muri gutekereza icyo bundi? Twabikoze neza. Nakwiyeretse. Umwanyeretse gute se? Icyongereza cyanjye. Icyongereza cyawe se? Njye nagusabye icyongereza cyangwa nagusabye kwakitinga ibintu bizima? Ishavu ryanjye. Biriya bintu se wari uri gukora nk'iby'imbwa ni ibiki? Nese ubundi aba ngabo bakuye he? Uzi uyu nguyu namubwiraga ibintu akora akajwigira sha. Ariko njyewe mfite ikibazo, manager. Namubwira ngo ceceka, namubwira ngo agaragaze amarangamutima, agahita yivugisha nk'ikintu nyine cyabuze ibiryo. Reba, ameze nk'umuntu ushonje sha. Ngo base waba ungiriye neza umpaye amafaranga yo kurya saa sita. Njyewe se nkeneye abantu bashonje? Ubundi twari twumvikanye ko twebwe turabishobora kandi twabikoze neza. Aba ngabo ubundi bakuye he? Director. Ugiye ngo Director, rero bakubabaje, nawe twereke iryo shavu bikore. Irihe shavu? Iryo shavu washakaga ngo None se ni njyewe urimo urashaka akazi cyane, mwebwe murimo muragashaka? None se wowe uri gukora, uri kubwira abantu bakora ibintu nawe utazi? None se njye ndi umwakiteri cyangwa ndi umuntu ushinzwe kudayirekitinga ibintu mugomba gukora? Wabonye twabikoze nabi. Ahubwo sara ubu cyaza umuntu wapfuye kugerageza ni uyu nguyu. We kare twamukoresheje casting mudahari, tubona aragerageza, ariko mwebwe, ariko nawe ntacyo ushoboye. Ntabwo Niwe yemere, niwe yemere, nta kintu ushoboye nawe. Oya, ibyo ntabwo njye mbyemera. Ntabwo wabonye ngo urusatsi ibintu yankoreye ku mugore we yaranyishe neza, habuze gato turatabara. Niba ari kumva amafaranga akorwa mu None ngo mujyi wa ntabwo Kigali, tuzi ndasubira ku kwakira. ishuri nibigende. Ubwo ninjye mwahisemo. Oya, ubundi uzi ikintu narenzaho? Eh. Nta muntu ugomba gusigara, mwese turagenda kuko twaba duhombye cyane, nta kintu twaba. Wahisemo abantu babiri, ni twebwe twabikoze neza, nta mpamvu yo kujyana abantu benshi. Abangaba ntabwo tubazi, ni twebwe Gusa ubundi babitwa. wowe uri uwera. Yes. Reka Ntabwo ngire ikintu nadusanze aha. mbabwira. Reka ngire ikintu mbabwira, nimuceceke mwese, mugomba kugenda, nta muntu mushaka ko ari busigare, mwese nta kintu mushoboye. Cyangwa se aba bantu barimo barivangura aribo bagenda. Kuko njye ntabwo banyimisha akazi aha. Hari ikintu mutari mwumva, numva nimuceceke, hano nta muntu n'umwe uri busigare. Casting twanayikoze, twese tugenda, nta kibazo. Reka, reka, reka. Mugenda Reka. mujya he? Rwose Reka nyine ntegereze Bano manager. barisobanura. Ngomba abavandimwe. gutegereza Nta manager. Ariko director. Urimo umunyenga, ibintu by'ibinyenga njye nta n'ibyo nkunda buriya. Reka kumva ibintu uzi ko kinteruye we, wiba iminyenga, ibintu by'ibinyenga. Cira hasi, cira hasi. Ariko director, Eh, eh. nawe agati.